Ntanduko biri kose ntagufiye yabarazanye uburozi kuranirwa kugira ko ari n'umuti. Of course uroga niwo narogora. Si ukugira ngo ngerageze wumve icyo ndi buvuge. Oya turi kuganira. Reka nkubwize uko. Turi kuganira. Vugisha uko ribiriya nayishyira hasi. Tsanze yaratubeshye. Urabona wa muto tujye uza ngaha yambaye filime, amarinete. Uramwibuka. Reka kubwire rero. Amaze igihe aza ngaha ukamusakuriza. Ukiha ibintu byo kumubyina imbere. Abavandimwe babi. Asefi wajye wumve. Ugira ngo umuntu apfukame kugira ngo ubyemere. Nayinze ngo uje yazanye. Nta n'amvirope ufite nta gapusu wayazana hehe. Nese ubundi wumva ikintu musubiza. Koko. Turi kahise ko mpamagara ntambaze iki. Allô? Allô? On va passer. Je suis en train de faire ça. Oui? Tu es en train de faire ça. Je suis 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 en train de Asifi wajye ugira umutima wagiye. Reka tujye kumureba ariko. Mba naho ngiye. Nimba wowe ufite amaguru na ndumva ngenda genda. Ke nacyo kanjye kumwirebera. Na amafaranga nta buzima. Uranyumvira? Yeah. Shaka umuntu wagiye kuzana n'ifiye. Njye naba nkubeshye. Kugira ngo ndahaze. Ushaka nyine kubegeza kuri murambaza bimeze bite. Mfite mukuru wanjye. Nawe ameze nka kuri ya Dominika ameze. Ibimenyetso byose mbona ari bimwe. Ntanduko biri kose ntagufiye yabarazanye uburozi kuranirwa kugira ko ari n'umuti. Of course uroga niwo narogora. Shize none se urabigenza gute? Si ibyo byose ni fiye kwagoye fiye uramuzi ariko ntugire ikibazo fiye nzamwegera shanyine nk'ubonye byamfasha inzamuha n'akantu burya yakunda amafaranga gashobora kuba ko ushobora mukobwa akosha se njye ndoroshye njye ntabwo yankuramo menshi wigeze tubimubwira ntabwo ndabimubwira Sobona fiero ngo upfa kubwira ikintu icyo ari cyo cyose. Nanone. Ndasa kumukubariza. Sho mumbarize pe kuko la sister mu buzima byakomera. Ano umva ko ngo naseka. Iyo ntazongera no menya shumva no kuvuga byajya bigorana. Gusa amaze igihe kingana gute? Sho urebye naba ari kinini. Ushobora kuba amaze byibura. Ya, ni hagati y'ukwezi. Ntyo, ni ukwezi hari. Si baragerageje hose biranga baragerageje n'ese nyine ko batamenya aho uburozi bwari bwo kereka njye ubashije kubona nabonye nyine Dominique ukuntu ameze kuntu pari ikibazo Dominique uburozi yariye ntibya nkurya no ibaze bwo iyo muyo na Dominique batameze gutya nari kuzabwira ko n'iki byo mwene mama yariye umva fiye yarambwiye ati buraburozi ntashobora kuzakira tikeretse uwamuroze arimo umuhaye umuti ubufiye turamutwara gute kugira ngo aduhe umuti subize ko akunda amafaranga kubi nta kindi twamufatisha amafaranga sifa aho kubona n'isi iri kurura muri iyi minsi ni uko uyashaka nyine ariko shize ubuzima bw'umuntu shamva ngomba kuyashaka kuko ndawukeneye cyane ndetse uzi ko umuntu yajya no kwiba ariko agatabara ubuzima bwe arimo arapfa ni ikibazo noneho ndebere niwe ugufasha aha
Je suis un peu plus de temps. Dominique Zatira, tiens, je vais vous dire. Je vais vous dire, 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 je Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Kandi ndi kugusengera muri no miss dereko icyo kintu cyahinduka rwose. Chushu. Vipi sawa? Ahabwo se wowe kutajya mu masengesho. Oya, pastor se kurwaye umugongora. Uyu munsi ndahlo byaye ntabwo tukuza amasengesho. Je suis en train de me faire un peu de temps. Niyo mpamvu buri kanya mu Kristo akwiye kwiyeza. Ukwiye kwiyeza kuko nituzi sandi. Hari umuntu nigeze kumbwira ndanze mubaze. Shaye mikirizwe yawe. Ndanze mubaze, reka nkubaze. Reka ubudi wari waje gushingura umuntu, waje wari waje gushingura umuntu. Nge njya kwirimba ise? Kare. Ubundi ni ushaka gukizwa byanyanze. Usaje gushingura umuntu. Nurangiza wibaze ikibazo. Ese isegonda riri bukurikireho. Ndabandi none se wumaze gushingura bangaye ngiyewe okay nanjye nyine nkiri mu byawe of course nyine natinyaga kujya kwirinda ariko kiri mu byanjye atabaruka cyangwa mu byabyawe nanjye natinyaga irimbi ariko ubusigaye njyayo kuko hari ya havugirwa amagambo iri havugirwa amagambo njya nibaza iyo nza gupfa cyagiye gikubitura umukozi cyukishaka Jordan nyibimeze kuri nari kwibaza ese amagambo ari kuvugirwa ku gituro cyanjye ari kuba raya ariko gereka amazirika mubaze Joshua koko warakijijwe wowe ukizwa wowe nzi ako umva ku cyumweru zawe maraso ya mama sha nta mikirizwe yawe wo ni wakizwa nibishoboka nzatanga ubuhamya imbere y'abakristo wowe ukizwa umva uwo mu pasteli wawe warakijijwe namugura kamwe Pasteur, on a un peu de temps. Nase yabako na pasteur banwe nzoga ahago se aguranyibukije yereka ngo zicyozo cy'serious kuko muri misi maze misi mbitekerezaho esko nyine turi muri fight ya Dominique n'icyana cyo twara ku sibyo imagine ibaze usanze cyana kikiriho yego cyarapfuye pe n'urugero nyine usanzura mwana ariho
warize ngo warakubuye igicyozo waragikemuye wasujije mu muryango none ugasanga cyaha cyana kiriho rwa rukuzi rwaratubeshye Joshua vugisha ukuri Vugisha ukuri urangerageje urangerageje wakora iki uri amukozi wa mukora iki none ubundi icyo kibazo wagitekereje wagitekereje kangahe si ukugira ngo ngerageze wumva icyo ndi buvuge oya turi kuganira reka nkubwize ukuri turi kuganira vugisha ukuri biriya nayishyira hasi tsanze yaratubeshye imana agakiza nagakira tsanze yaratubeshye Jude nakiriho hey mana we iba Oya, bisubizeyo tudasanga ari nabo. Ngo se byavugwa. Na kubwirega. Ni urugero. Ongeraho ngo ni urugero. Usanze ari impamo. Oya, ni urugero. Ni urugero. Nyine mbwira. Ikindi kintu. Ntusaba ikintu. Mbabara nukangerageza. Ibaze nk'icyo kibazo wumbajije. Uye nukangerageza. Oya eri nukangerageza. Erega njya numva akaba. Njya numva ngabakristo ngo baragerageza. Ejo none naramye ati ngo nari ngo kwihangana ngo ibiki? Usinze kuntu ngo bibira yanye bivuga ngo kwihangana ukuntu. Ihangane nyine. Iyo kamera yirukane. Ndabizi narababwiye. Nawe uramukoze nawe mu. None se wa. None se wa telepaste. Ese kuba uretse. Wa telepaste ko wishumo. Umve bene. Akumara kugira amagambo. Ibyo byo kwica umuntu. Eh? Ibaze yagize umuntu. Irekana irekana twishye Jordan. Jordan! Hello? Dorka, vite-se. Quando eu vou chegar, eu vou chegar.
Abavandimwe babyi Abavandimwe babyi Umwana muto mufata nabi Ni muziko gato gakura Abavandimwe babiri